Muraho neza. None nongeye kubaha ikaze kuri YouTube channel yacu ku isomo rya 17, tukomeza turebera hamwe amavocabulaire agiye agize level ya A1. Lernwortschatz, Lektion 17. Wie heißen die Wörter in Ihrer Sprache? Übersetzen Sie. Ausbildung. Ausbildung ni training cyangwa se amahugurwa, ariko amara imyaka 3, ni umwihariko w'Abadage, cyangwa se icyo twita apprenticeship. Rero tugiye kurebera hamwe amavocabulaire cyangwa se Lernwortschatz zifitanye isano na Ausbildung. Die Ausbildung, die Ausbildung, das Ausland, das Ausland. Kuvuga ngo Ausland ni hanze y'igihugu, yego, hanze y'igihugu. Das Ausland ni hanze y'igihugu, icyo twita abroad mu Cyongereza. Die Chance, die Chance ni amahirwe. Die fremde Sprache, die fremde Sprache ni ururimi rw'amahanga, yego. Das Geld, das Geld, amafaranga. Der Politiker, der Politiker ni umunyapolitisiye, yego. Umuntu w'umupolitisiye bamwita der Politiker iyo ari igitsina gabo, igitsina gore ni die Politikerin. Die Prüfung, die Prüfung ni ukuvuga ngo ni ikizami. Eine Prüfung schaffen, eine Prüfung schaffen ni ugukora ikizami, yego, gukora ikizami. Der Sänger, der Sänger ni umuririmbyi, ariko w'iki? W'igitsina gabo, ariko akenshi uwo twita umwaritiste, yego, ni umuririmbyi w'igitsina gabo. Die Sängerin ni umuririmbyi w'igitsina gore. Utu tuntu, tuno duterminaison cyangwa se tuno tuntu dusoza, impamvu ntakitubabwiraho ni uko nabasobanuriye ko ari ubwinshi bw'ijambo. Igihe cyose ubwinshi bw'ijambo mu Kidage bugira article ya die. Ni ukuvuga ngo rero hano duhita tuvuga die Sängerinnen, yego, muri kubibona, die Sängerinnen. Rero ntabwo ari ngombwa ko nkomeza mbisubiramo. Der Star ni umuntu w'umusitari. Der Star ni umusitari, yego. Der Star, der Star ahangaha isobanuye umusitari, yego. Mu bwinshi ni die Stars, bongeraho sa gusa, yego. Abschließen, abschließen, abschließen ni ugusoza, yego. Abschließen, ugusoza. Abschließen isobanuye gusoza. Rero muri Partizip zwei ihinduka hat abgeschlossen. Eine Ausbildung abschließen, eine Ausbildung abschließen ni ukuvuga ngo ni ugusoza training cyangwa se Ausbildung nyine. Anmelden, anmelden nicyo twita kwiyandikisha. Anmelden muri Partizip zwei ihinduka hat angemeldet. Yes, anmelden ni ukwiyandikisha cyangwa se to register. Verdienen, verdienen ni ukwinjiza, ariko akenshi amafaranga. Muri Partizip zwei ihinduka hat verdient. Werden, werden iyi ni inshinga isobanuye to become, kuba, yego, ariko inifashishwa nka Hilfsverb iyo turimo dutondagura inshinga ejo hazaza cyangwa se muri future, yego. Iyo tuyitondagura, iyi nshinga rero nayo irihariye kubera ko ifite uburyo itondagurwamo gutandukanye n'izindi nshinga muri rusange. Rero niyo mpamvu hano ahantu haba umwihariko tugomba kuhamenya. Du wirst no kuri er wird, yego. Ni ukuvuga ngo nababwiye ko nimba bakubwiye ngo er wird, nimba bakuguhaye urugero rwo kuri er, ubwo aba ari kimwe n'urwo kuri sie, yego, ihagarara igitsina gore, ikaba na kimwe ikaba kandi ari kimwe na es ihagarariye ijambo riri neutrale, yego. Muri Partizip zwei ihinduka ist geworden. Wollen, wollen ni ugushaka, to want cyangwa se to will. Muri uburyo itondagurwa nabyo birihariye. Turavuga ich will, yego, du willst, er will, yego. Ni ukuvuga ngo ahangaha niho hari imyihariko. Ich will, du willst, er will. Muri Partizip zwei ihinduka hat gewollt, hat gewollt. Unbedingt. Unbedingt isobanuye nta kabuza. Unbedingt, nta kabuza. Unbedingt, nta kabuza rwose. Yego. Unbedingt, nta kabuza. Auf keinen Fall. Auf keinen Fall nayo isobanuye nta kabuza mu Kinyarwanda, ariko ibigaragaza ko ibintu bitari bube cyangwa se atari byo. Hari n'irindi jambo muzabona ryitwa auf jeden Fall. Auf jeden Fall ni kimwe na unbedingt, nta kabuza. Yego, ariko yo ibisobanura ko ibintu bigomba kuba, ariko auf keinen Fall ibigaragaza ko ibintu bitari bube. Muri kubona ko harimo impakanyi, ibintu ntabwo biba biri bube. Weitere wichtige Wörter, andi magambo y'ingenzi ukwiye kumenya. Das Europa ni Uburayi. Der Führerschein nicyo twita perime. Der Führerschein, perime. Das Instrument ni igikoresho ariko cya muzika. Die Kreditkarte. Die Kreditkarte ni ukuvuga ngo ni ikarita, yego, ya banki. Das Lied. Das Lied, indirimbo. Das Motorrad. Das Motorrad nicyo twita moto. Yego. Die Welt. Die Welt ni isi. Yego. Der Wunsch. Der Wunsch nicyo twita wish cyangwa se icyifuzo. Heiraten. Heiraten ni ugushyingirwa. Muri Partizip zwei ihinduka hat geheiratet. Laufen. Laufen ni ukugenda n'amaguru. Kugenda n'amaguru nicyo twita laufen. Nayo iyi nshinga irihariye, niyo mpamvu ahantu hari impinduka ni kuri du na er. Du läufst, er läuft. Muri Partizip zwei ihinduka ist gelaufen. Ist gelaufen. Ariko hari n'aho uzumva bavuga rennen. Rennen, kwiruka. Hari aho uzumva laufen bayivuga nka rennen. Iyi rennen, rennen ni ukwiruka. Rero hari aho babivuga kimwe. Yego. Muri Partizip zwei rennen ihinduka ist gerannt. Rero laufen ishobora kuba kandi na kimwe na zu Fuß, yego, kugenda n'amaguru, zu Fuß gehen, kugenda n'amaguru, zu Fuß gehen, kugenda n'amaguru. Reisen. Reisen ni ugufata trip, yego. Reisen, ugukora trip, ni inshinga. Reisen, gukora trip cyangwa se gutembera. Yego. Hanyuma muri Partizip zwei ihinduka ist gereist. Ist gereist. Putzen. Putzen ni ugukora amasuku cyangwa se, yego, gukora amasuku. Hanyuma muri Partizip zwei ihinduka hat geputzt. Hat geputzt. Ohne. Iri ni ijambo ry'impakanyi risobanuye ngo without, nta. Without, nta. Yego. Hano hari agatipu ukwiye kumenya. Suchen Sie Wörter zu einem Thema. Ni ukuvuga ngo shaka amagambo, yego, ugendeye kuki? Ugendeye ku nsanganyamatsiko runaka. Urugero nk'aha ngaha, Musik. Thema ni Musik. Uri kubona ko hari amagambo agendanye na Musik. Baguha urugero: Sänger, umuririmbyi, Lied ni indirimbo, Instrument spielen. Instrument spielen ni ugucuranga igikoresho cya muzika, singen, kuririmba, tanzen, kubyina, Konzert. Konzert ni icyo twita concert cyangwa se ikirori. Muri kubona ko iyi ni tip baguhaye yo kugira ngo nibura ubashe kumenya amagambo amwe wifashishije aho akoreshwa. Aya ni amagambo rero akoreshwa mu muziki. Ushobora nawe gushaka ikindi kintu runaka, urugero wenda ukareba nko muri siporo, hanyuma ugashaka amavocabulaire agendanye na siporo. Yego, ndabashimiye cyane. Kanda subscribe, hanyuma usangize inshuti zawe izi video. Icyifuzo, ikibazo cyangwa se igitekerezo, ucyandike hasi muri comment kugira ngo twigane Ikidage ariko mu rurimi ubasha kumva rw'Ikinyarwanda. Tschüss, auf Wiedersehen.